Ngendi Esther niyo Mutabazi. Iyi ni Esther Official TV. Uyu munsi tugiye kurana novel yitwa A Man of the People. A Man of the People ni novel yanditswe mu 1966 yandikwa n'umugabo w'umunya-Nigeria witwa Chinua Achebe. Chinua Achebe iyi ni novel ya kane mu kuyandika, rero yashingiye ku buzima abaturage bo muri Nigeria bari babayeho icyo gihe cyari muri post colonial Nigeria. Ubukoloni bwari bumaze kurangira, abazungu bamaze gusubirayo. Abazungu mu gusubirayo rero ubuyobozi bwasigaranwe n'abanya-Nigeria ariko bakoranye nabo bazungu. Mu gusigarana ubwo buyobozi basigaye rero bigwizaho imitungo ndetse birengagiza ba rubanda bagombaga kwitaho. Birengagiza inshingano zabo, batangira kujya gusa biberaho mu buzima bw'iraha ndetse birengagiza abaturage bari bashinzwe kuyobora. Ibi rero Chinua Achebe mu kubibona yahise yandika iki gitabo bita A Man of the People. Ndetse mu kucyandika yakoresheje icyo bita satire. Satire rero ni igihe umuntu anenga cyangwa se akriticizinga cyane cyane ibintu by'imiyoborere bijyanye na politike, ariko adashaka guhita abwira abayobozi ako kanya direct, ashaka kubinyuza mu nyandiko cyangwa se mu buryo bw'imizimizo kugira ngo bitazamugiraho ingaruka. Ubu rero nibwo buryo Chinua Achebe yakoresheje. Aha yafashe umugabo wari wasigaranye ubwo buyobozi witwaga Chifunanga wiyitaga A Man of the People, agerageza nyine kubihuza n'ibikorwa bye. Ushobora kwibaza utse koko A Man of the People nk'uko bisobanura umuntu w'abantu cyangwa se umugabo ubereyeho abantu, ese koko Chifunanga yasigariyeho abantu cyangwa se abaturage be bo muri Nigeria barushijeho kuba nabi kurusha nuko bari babayeho mu gihe cy'ubukoloni abazungu bagihari? Reka turaza kureba, gusa reka turebe ibice by'ingenzi turi buze kwibandaho. Reka iyi novel tuyicemo ibice 7 kugira ngo turusheho kuyumva neza. Igice cya mbere reka tukigire igihe Chifunanga yari mwarimu wa Odiri, naho igice cya kabiri reka tukigire igihe Chifunanga yabaye Minister of Culture, naho wa Odiri yigishaga akaba mwarimu akamusimbura. Igice cya gatatu reka tukigire igihe Chifunanga yazaga mu cyaro hamwe yigishije, akahurira na wa munyeshuri we Odiri akamuha ubutumire bwo kuzamusanga mu mujyi. Igice cya kane reka tukigiraho Odiri yemeraga bwa butumire ndetse akajya no mu mujyi koko akajya kureba Chifunanga. Igice cya gatanu reka tukigire igihe Odiri ndetse n'inshuti ye Max bashingaga ishyaka rya opposition party cyangwa se ritavuga rimwe n'ubutegetsi bwa Chifunanga. Igice cya gatandatu reka tukigire igihe Max Kuramo yicwaga ndetse na Odiri agakubitwa cyane bikomeye hafi no gupfa. Igice cya karindwi ni icya kudeta cyangwa ihiruka ku butegetsi bwa Chifunanga. Reka dutangire. Chinua Achebe yakoresheje icyo bita first person narration, ni ukuvuga ko umubara nkuru arimo gukina muri iyi nkuru. Uwo mubara nkuru nta wundi, protagonist w'iyi nkuru uwo nta wundi ni Odiri Samaru. Uyu Odiri Samaru natangiye mbabwira ko yari umunyeshuri wa Chifunanga. Mu kuba umunyeshuri we Chifunanga amaze kuba Minister of Culture, uyu Odiri Samaru nawe yabaye mwarimu. Iyi nkuru ratangirana amakimbirane hagati y'aba bagabo babiri. Wakibaza ngo byagenze bite? Uraza kubimenya. Odiri Samaru atangira avuga ukuntu wahoze ari mwarimu we yaje kuvamo minisitiri w'umuco, ariko urya ruswa gusa, ukunda abagore ndetse ubayeho mu buzima bwo gusesagura no kwangiza amafaranga yakarengeye abaturage, mu gihe abaturage bo bari kubaho mu buzima ku buryo no kurya byari bigoye. Mu buzima bwari bubi cyane muri icyo gihugu cya Nigeria. Odiri Samaru yaje guhura n'uwo bita Chifunanga wamwigishije, asanga Odiri nawe yabaye mwarimu, undi nawe yari yarabaye Minister of Culture, minisitiri w'umuco muri icyo gihugu. Mu guhura uyu Chifunanga yari yasuye icyaro yahozemo kera kiwabo cya Anata. Aha yasanze Odiri wari umunyeshuri we asigaye yigisha kuri Anata Grammar School. Mu kuhagera nk'abantu bari bamaze igihe kinini batabonana baraganiriye. Mu kuganira Chifunanga yagizemo akoba, abonye ubwenge Odiri asigaye afite, abonye ko yavuyemo umuntu w'umugabo. Uyu Odiri mugereranya n'urubyiruko rushaka kuzana impinduka muri Nigeria, naho Chifunanga mufate nk'umugabo uri aho ngaho utsimbaraye ku by'umuco ndetse wamize ikintu cy'ubukoloni.
dore ko yari na Minister of Culture aho ngaho nyine ibintu by'umuco na gakondo nibyo yarahagarariye. Chifunanga rero mu kugira ubwoba yatangiye gutekereza ko Odili Samaru ubwenge afite ari we muntu ushobora kuzamusimbura muri ministeri ye. Ibi mu kubitekereza yarebye icyo yakora. Mu kureba icyo yakora yamusabye ko yazamusura iwe mu rugo maze akaza akamuhuza n'abantu bakomeye bashinzwe ibintu bya scholarship cyangwa se buruse akazajya kwiga hanze. Mu kumwohereza ariko Chifunanga yangaga ko uyu Odili Samaru yaziyamamaza mu matora yarakurikiye akaba yamusimbura ku butegetsi, nuko agatangira gukora icyo yashobora cyose kugira ngo arebe ko yamwohereza akajya kwiga hanze. Odili Samaru mu kumva ko Chifunanga mutumiye mu mujyi arishimye kuko aho mu mujyi mu gace bita Bori aho Chifunanga yabaga habagayo n'umukobwa wari inshuti cyane cyangwa se wari umukunzi wa Odili Samaru witwaga Elizi. Uyu Elizi yari umunasi cyangwa se umuforomo muri ako gace kitwa Bori muri Lagos. Ibi rero byatumye Odili Samaru yishimira ubutumire yarahawe na Chifunanga kuko yatekerezaga ko ari cyo gihe cyiza cyo kugira kubonana n'umukunzi we. Hadaciye igihe kirekire Odili Samaru yagiye mu mujyi ajya guhura na Chifunanga. Mu kugerayo yabonanye n'inshuti ye yitwaga Andre baganiriye ku buzima bwa Chifunanga, amubwira ko Chifunanga akunda abagore cyane ndetse ko afite gahunda yo gushaka umugore wa kabiri witwa Edina Odo. Mu kuguma kubaho kwa Chifunanga, Odili Samaru yaganiriye na Mrs Nanga ariwe mugore wa Chifunanga wa mbere, amubwira ko afite gahunda yo kujya mu cyaro ndetse akajyana abana kuri Noheli bakazayisangira na nyirakuru. Icyo cyaro nta kindi bari muri Anata, niho Mrs Nanga ashaka kujyana abana hamwe bose baturuka kuri gakondo yabo. Mu kubaho mu mujyi rero mu kubona ko Mrs Nanga agiye mu cyaro n'abana, Odili yabifashe nk'amahirwe akomeye yari abonye yo guhamagara umukunzi we Elizi akaza kwa Chifunanga bakahamarana ijoro ryose. Ariko rero mbere gatoya Chifunanga yajyanye Odili Samaru kuri ba bantu yamubwiye b'ingenzi azamuhuza nabo bazamuha scholarship yo kujya hanze. Yamujyanye kuba bita Chief Koko. Uyu Chief Koko yari umuyobozi nyine muri iyo board ishinzwe ibintu bya scholarship. Mu kumugezayo barabonanye ndetse na Odili abona wa mukobwa Andre yamubwiye ko ari ugiye kuba umugore wa kabiri wa Chifunanga. Mu kumubona Odili yabonye ari mwiza cyane. Mu gutaha rero Elizi yaraje, amaze kuhagera baraganiriye ndetse amupresenta cyangwa se amwereka Chifunanga. Mu kumwereka Chifunanga umuntu wari ufite irari ry'abagore ndetse wiberaga mu buzima bwo kuryohereza n'abagore yahise amukunda cyane. Mu kumukunda cyane yaramushukashutse kugeza ubwo rya joro yari burarane na Odili Samaru yariraranye na Chifunanga. Nawe urabyumva, Minister n'umwarimu uri aho ngaho bigiye mu by'amafaranga cyangwa se mu bushukanyi ntibahuza. Wa mukobwa Elizi aho kugira ngo ararane n'umufiance we cyangwa se umusheri we Odili Samaru ahubwo yiraraniye na Chifunanga. Ibi byababaje Odili cyane. Mu kumubabaza yahise ava muri urwo rugo aragenda, ariko mu kugenda yari yaramaze kwiga ibintu byinshi aho ngaho kwa Chifunanga bijyanye n'umuco ndetse yarabonye n'ubuzima Chifunanga abayemo bwo gusesagura ndetse no kwigwizaho imitungo. Yaragiye agenda yitukagura cyane. Mu kugenda yahise ajya kureba inshuti ye ya kera, his old friend Max Kuramo, asanga asigaye akora mu bintu bijyanye n'amategeko. Uyu Max Kuramo yari afite fiance bitwaga Eunice. Aba babaga nyine aho ngaho mu gace kitwa Bori aho muri Lagos. Mu kugerayo rero Odili Samaru yabatekerereje ibimubayeho kwa Chifunanga ndetse ababwira ko byanze bikunze azihorera. Ababwira ko Chifunanga afite fiance ashaka kuzagira umugore wa kabiri witwa Edina Odo ndetse yabonye ari mwiza nawe azamwihoreraho. Aba rero mu kuganira Max Kuramo yabwiye Odili Samaru ko bafite ishyaka rya opposition party yo kurwanya ubutegetsi bwa Chifunanga. Mu kuganira banogeje umugambi ndetse bashyiramo n'izindi nshuti zabo bashinga iryo shyaka, dore ko noneho Odili yarabonye n'impamvu yo kujya mu ishyaka ryitandukanyije n'irya Chifunanga. Opposition party, ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Chifunanga. Iryo shyaka ryitwaga CPC bishatse kuvuga Common People Convention. Iri shyaka rero bararishinze. Mu kurishinga urumva ihangana ryari ritangiye.
Bidatinze rero igihe cyo kwamamaza kandidatire ku bazaba bakandida b'amatora cyarageze. Na rya shyaka ryatanze kandidatire, ariko kandidatire zitangwa n'abantu babiri, uwo nta wundi ni Max Kuramo ndetse na Odili Samaru. Aba mu gutanga kandidatire rero Chief Nanga ntiyabyishimiye habe na gatoya. Mu kutabyishimira ihangana ryaratangiye. Uwo bita Odili Samaru yatangiye kwiyegereza Edna Odo kugira ngo nyine yihorere kuri Chief Nanga, kuko niba ubyibuka nakubwiye ko uyu Edna Odo Chief Nanga yendaga kumugira umugore we wa kabiri. Ibi kandi Edna Odo ntabwo yarabyishimiye. Wakibaza ngo byari ukubera iki? Chief Nanga yari polygamy, yari wa mugabo ukunda abagore cyane. Rero mu kumubenguka yahise ajya iwabo wa Edna Odo. Iwabo wa Edna Odo bari babayeho mu bukene, bari abakene, wari umuryango utifashije. Yafashe amafaranga rero ayashukisha se wa Edna Odo, aba nk'umukoye, amuha inkwano, amwemerera ko azamuha umukobwa we akamubera umugore wa kabiri. Nuko byagenze. Edna Odo we ntiyarabyishimiye. Kutabyishimira Odili Samaru yari amahirwe, yaramwegereye, ariko nanone nk'abantu bari batsimbaraye ku muco, Edna Odo yabwiye Odili Samaru ko bitashoboka ko bakundana. Ise atabyemera, amubwira ko ise yamaze gufata amafaranga ya Chief Nanga y'inkwano. Ibi byababaje Odili cyane. Bamaze kunoza umugambi rero wo gushinga rya shyaka, Odili yavuze ko agomba gutaha akasubira muri Anata akajya kureba uko bimeze, ndetse akajya kubwira wa mugore wa Chief Nanga wagiye mu cyaro mu bintu bya Noheli, wajyanye abana muri Noheli kwisangira na nyirakuru, akamubwira amakuru y'umugabo we bitaramushyikira. Odili mu kugera muri ka gace k'iwabo yaviriyemo ku isoko. Odili mu gushaka gutaha, Max na Eunice ntabwo babyishimiye, kuko bumvaga yaguma muri Bori bakazasangira Christmas cyangwa se Noheli. Ariko Odili yaratsimbaraye kuko yari afite umujinya mwinshi, ashaka kuzajya kubwira Mrs Nanga ibyo umugabo we yirirwamo mu mujyi. Odili Samaru mu gusubira mu cyaro ngo ajya kubwira Mrs Nanga ibyo Chief Nanga umugabo we yirirwamo mu mujyi nuko agiye kuzana umugore wa kabiri, yafashe imodoka imugeza ku isoko. Iryo soko baryita Waya, ndetse ryari neza hafi ya rya shuri yigishagaho yitwa Grammar School. Mu kuhagera yasanze hari ibirimo kuba. Yasanze umucuruzi wari ufite akabari ndetse n'ibiribwa aho ngaho witwaga Josia amaze kwiba inkoni y'umusabirizi wabaga aho ngaho ugenda asabiriza ngo utarabonaga w'impumyi. Mu kuyimwiba rero bari baramubeshye ko iyo nkoni nayibona ngo izamuzanira imitsindo, ubundi akajya abona abakiriya ndetse akunguka kakahava mu bucuruzi bwe. Iyo nkoni rero yarayifashe ayigurana inshyashya, aba ari yahereza wa muntu usabiriza. Wa musabirizi rero nubwo yari impumyi ariko yafashe ya nkoni yumva ko atari ya yindi yarasanganywe. Uwo musabirizi Azoge yahise yumva neza ko inkoni ye bayiguranye, ahita avuza induru. Kuvuza induru abaturage barahuruye. Mu guhurura babonye ko nyine Josia yari atwaye ya nkoni koko nk'uko umusabirizi yari ari kubivuga. Nuko bamusaba gusubiza inkoni ye Azoge, kandi nanone abaturage baramwanga ku buryo yasigaye nta mukiriya n'umwe abona muri ako kabari ke. Arangije yaje gukinga imiryango kubera igihombo cyo kutabona umuhahira. Aha rero niho Odili Samaru yakodesheje igare akora urugendo ajya kureba Mrs Nanga aho yabaga kugira ngo amuganirire iby'umugabo we no kuzana umugore wa kabiri. Amaze kugeraho bamwakiriye neza, ariko asanga iyo nkuru Mrs Nanga n'ubundi arayizi. Chief Nanga yavugaga ko impamvu ashaka kuzana umugore wa kabiri, umugore wa mbere ari tubush, ari umunyacyaro nyine, ari umuturage, ndetse ko atari umusirimu adasirimutse, ndetse yavuga ko n'icyongereza cy'umugore we wa mbere kitari cyiza. Umugore wa Chief Nanga yikundiraga ibintu bya gakondo. Urumva ko yarajyanye n'abana kwa nyirakuru ngo bisangirire iminsi mikuru. Ibi rero Chief Nanga ntiyabikundaga. Ibyo nibyo byatumye mu kwirata kwinshi n'ubwishongozi ashaka kuzana umugore wa kabiri. Ariko se byaramuhiriye. Reka dukomeze. Odili Samaru yaje gusubira mu mujyi, asanga za nshuti ze uwo bita Max ndetse na fiancé Eunice, abasanga nyine ahandi banoza umugambi, ndetse igihe kiragera cyo gutanga kandidatire y'abaziyamamariza kuyobora. Muri rya shyaka rero baje gutanga kandidatire. Abo ni abandi bayitanze, ni uwitwa Odili ndetse n'uwitwa Max Kuramo.
aba bombi batanze kandidatire zabo. Mu kuzitanga rero Chief Nanga ntiyishimye, mu kutishima yashatse kubaha ruswa ngo bakuremo kandidatire zabo kuko yari abafitiye ubwoba. Nibo bari injujuke muri ako gace, yari afite ubwoba ko bazamukura ku butegetsi. Ariko mu kubaha ruswa uwo bita Odili Samaru yarayanze, ariko Max Kuramo we arayifata, ariko ayifata nyine biraho ngo yishyirire amafaranga muri rya shyaka babona amafaranga ahagije yo kwiyamamaza. Ibyo kuva mu matora yabiteye utwatsi, ariko amafaranga arayafata. Aba rero mu kwamamaza ishaka ryabo aho bageraga hose mu binyamakuru basangaga Chief Nanga yarishyiyemo amafaranga ya ruswa kugira ngo ntihazagire irindi shyaka nyine itangazamakuru ritangaza ko rihari, abaturage bakomeze bamenye ko hari umwanya umwe gusa ariwe Chief Nanga kandi ariwe bagomba gutora. Aba rero mu gukora iyo bwabaga ngo bamamaze ishyaka ryabo ndetse abaturage babamenye, byabaye impfabusa, birangira ishyaka ryabo ndetse rinaferinze cyangwa se ridakunze ko rikomeza. Nuko ariko ntibacika intege, bakomeza kwiyamamaza ku giti cyabo. Muri uko kwiyamamaza uwo bita Odili Samaru yagiye aho Chief Nanga yari yiyamamarije, mu kugerayo baramukubise cyane ndetse hafi no gupfa. Reka nkwibutse ko uwo bita Max Kuramo we yafashe amafaranga ariko yafata kugira ngo ayashyira muri rya shyaka maze babashe kubona amafaranga ahagije yo kubafasha muri iyo campaign yo kwiyamamaza. Ariko rero ibyo byateye umujinya cyane uwo bita Chief Koko, kuko nawe wari wayamuhaye. Uyu Chief Koko ndakwibutsa ko akorana na Chief Nanga, ni wa wundi Chief Nanga yahuje na Odili Samaru kugira ngo amuhe scholarship yo kujya kwiga hanze. Uyu Chief Koko rero mu guha amafaranga Max Kuramo akabona n'ubundi nyuma yo gufata amafaranga ntavuye mu byo kwiyamamaza, byaramubabaje cyane. Mu kumubabaza yaramurashe aramwica. Twibutsa ko Odili Samaru nawe yari yitabiriye aho Chief Nanga yiyamamarije kugira yumve ibyo avuga, nawe azagira ibyo abwira abaturage byo kubirwanya wenda byo kugira ngo baterane amagambo. Ariko yaje kuvumburwa nubwo yari yagiyeyo yihishe yambaye maske mu maso, ariko baje kumuvumbura bamenya ko ari we, baramukubita neza bintere abinoge. Mu kumukubita rero Odili Samaru yisanze ari kwa muganga, yagiye muri koma hafi no gupfa, nuko bamujyana kwa muganga. Hagati aho ngaho Odili Samaru nk'umuntu wari uziranye na Chief Nanga ndetse anazi wabo yatangiye kubaha ibihano. Ako gace k'iwabo babura amazi yo gukoresha ko nyine byari ibihano Chief Nanga yabahaga kugira ngo bahagarike umuhungu wabo mu kwiyamamaza, ko ari nko kubatera ubwoba. Odili Samaru rero mu kuzanzamuka cyangwa se mu kugarura ubwenge yaje kumva ko inshuti ye Max Kuramo yarashwe yishwe na Chief Koko. Odili kandi yumvise ko Chief Nanga ariwe watsinze amatora mu kavuyo kenshi ndetse no muri ruswa nyinshi, ariko ntibyamaze kabiri. Yarumiwe, mu kumirwa agira agahinda gakomeye kubona inshuti yipfuye kandi noneho bataranongera no kubonana batari bari kumwe. Byaramubabaje cyane. Ariko Chief Koko mu kwica Max Kuramo, fiance wa Max Kuramo ntiyabyihanganiye. Uwo nta wundi niwo bita Enwis. Kwihangana byaramunaniye, afata imbunda nawe arasa Chief Koko kabiri mu mutima. Chief Koko ahita apfa nawe agwa aho ngaho. Odili rero mu kuzanzamuka, dusubiye inyuma gato, uyu Edina Odo yari yiyemeje gufasha Odili Samaru muri campaign yo kwiyamamaza, ariko rero bageze yaje agira ubwoba, atekereza ko Chief Nanga ashobora kuza kumumerera nabi. Ibi mu kubitekereza rero byatumye Edina Odo yisubiraho, ndetse mu gufata ijambo avugira Chief Nanga kugira ngo avugire Odili Samaru bari bajyanye. Ibi rero byarakaje Odili Samaru cyane, ndetse yandikira ibaruwa Edina Odo yo kumubwira nabi cyane. Ariko nyuma kuko Edina Odo yari yarahatirijwe kubana na Chief Nanga, kuko Chief Nanga ari umuntu ukomeye ndetse ufite imbaraga muri icyo gihugu, akamutinya rero yari yaranze no guhakana. Ariko mu by'ukuri umutima we ntiwamukundaga, ntibyari bimurimo, yari yaramaze kwikundira Odili Samaru. Mu kubona ko Chief Nanga rero akuwe ku butegetsi, yahise yigumanira na Odili Samaru, ndetse Odili Samaru yiyemeza kujya kuganira na se maze amubwira ko noneho nta kibazo. Ubwo Chief Nanga atagifite izo mbaraga, abemerera ko bakibanira. Nuko Odili Samaru aha amafaranga ise wa Edina Odo y'inkwano, nuko biyemeza kwibanira.
yaganiriye ibyamubayeho ndetse yegera n'ingabo abasirikare abaganiriza uko byagenze, ndetse nabo bari bamaze kubona ko Chifunanga ingoma ye ariyo kwica gusa na ruswa. Ubundi amaze kubegera banoza umugambi, bemeranya gukuraho Chifunanga, bamutera kudeta, bamukura ku butegetsi. Mu gukura Chifunanga ku butegetsi ndetse n'abo bakoranaga bose, ibi byashimishije Odili. Byibura avuga ko byibura noneho Max Kuramo yaruhukira mu mahoro, kuko byibura icyo bagwaniraga bakigezeho. Hanyuma rero Odili Samaro yahise yiyemeza kuzubaka ikigo cy'ishuri akacyitirira Max Kuramo ya nshuti ye, kugira ngo byibura azagome kuruhukira mu cyubahiro. Yashimiye Eunice amubwira ko Max Kuramo yari umunyamahirwe kumugira, kuko ari umukobwa uzi ubwenge wamurwaniriye akanamuhorera. Ibi byatumye abaturage bo muri Nigeria bita Odili na Max Kuramo kurusha uko Chifunanga yabyiyitaga, kandi ari aho gusa akora ibikorwa bitandukanye n'izina yiyitaga. Nuko banzura ko Odili Samaru ariwe man of the people wahirimbanye, ndetse agaharanira ko Nigeria iba igihugu cyiza kurusha kuguma mu murongo gusa wari waratangijwe n'abakoloni wari ufitwe n'abo bagabo. Aha rero niho dusoreje novo yacu. Genari Esther niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV. Ndabashimiye.